abahanga mu bya siyansi nibahema kuvuga ko umwana avuka n'impano nyinshi kandi zitandukanye gusa ngo bitewe na umwana kuriye izi mpano zibavemwe ikaganza izindi urwenya nimwe muri izo mpano zidapfa kugirwa na buri wese ubonetse muri urwo rwego uyu munsi ndagutegurira amateka yaranze umunyarwenya w'umunyarwanda ukunzwe n'abatari bake uwo nta wundi ni Nkusi asa uzwi ku mazina nka rudura karokaro n'andi menshi none se kakwaka izi isabukuru y'amavuko kabiri mu mwaka ibi byaje bite wabo wibaza byinshi ku buzima bwo hanze y'urwenya ngo hikaze muri iki kiganiro naguteguriye njye wumva ndi Valensi ngenda y'Imana ikaze Amazina nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Nkusi Arthur ni mwene mazima ka Jones Kennedy na Kibuka Harriet akaba ari umwana wa gatatu mu muryango w'abana batandatu ugizwe n'abahungu bane ndetse n'abakobwa babiri uyu Nkusi Arthur ni umunyarwenya w'umunyarwanda wavutse tariki 22 Mutarama 1990 avukiye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda mu bitaro bya Murago mu gace kitwa Masanafu yatangiye gukina komedi hagati y'umwaka w'2003 ndetse n'2004 aho yiganaga se umubyara dore ko yari umukinnyi w'amakinamico ndetse na za sinema mu mwaka w'2009 nibwo yatangiye gukina komedi ku buryo bweruye mu ruhame rw'abantu yigaga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye ku kigo cya Lycée de Kigali ubwo yakoraga ibi yatangiye avana jokes kuri interineti maze akazi kino ku ishuri abanyeshuri bakishyura amafaranga ijana kugira ngo babashe kwinjira ibikorwa bya gatanu w'icyumweru Nkusi Arthur ukunze kwita amazina nka rutura arokaro n'andi menshi akomoka mu muryango w'ibyamamare uhereye kuri se umubyara na syntex umaze kwigarurira imitima ya benshi mu muziki igitangaje kuri Nkusi Arthur ni uko yizihiza isabukuru y'amavuko kabiri mu mwaka abikubwiye ushobora kugira ngo agutere urwenya nk'ibisanzwe ariko ibi bihabanye n'urwenya agusobanurira ibyo ki yizihiza isabukuru y'amavuko kabiri mu mwaka agira ati ubundi navutse tariki 22 Mutarama 1990 ariko papa wanjye ubwo yinjizaga ku mpapuro yaribeshye yandika tariki 22 Nyakanga 1990 ariko kubera itariki ariyo nanjye nujuza henshi mu nyandiko zindanga benshi mu nshuti zanjye niyo bizihiza kandi sinababuza rwose dore ko nanjye ayo matariki ni ay'agaciro kimwe gusa ngo igihe agaciro cyane mu buzima ni urukundo rudasanzwe agaragaza n'inshuti ze umuryango we kuri ayo matariki yombi Nkusi kandi mu buto bwe yakuze ari nk'uwaganye ibyo byafashije ababyeyi be kubona ko ari umwana ufite impano zitandukanye kandi zamugirira akamaro maze muri uko kugira impano nyinshi yishatsemo impano yo kuririmba rekodinze indirimbo ye ya mbere muri studio mu mwaka w'2012 yumva ni syntex musa ahita ahitamo kubyihorera gusa uyu munyarwenya w'umunyarwanda icyaha agaciro kuruta ibindi kugeza amagingo aya ngo yishimira kuba inzozi ze kuva mu bwana zarabaye impamo akaba anabeshejweho nazo kuri we avuga ko imodoka ya mbere yatunze yari golf gatatu akaba yarayitunze mu mwaka w'2013 ko imyaka yagiye ihita niko yagiye atunga imodoka z'amoko agiye atandukanye usibye ibi kandi yanashinze kompanyi yanamwitiriwe ya Arthur Nation ikora ibijyanye no kwamamaza gutegura ibitaramo ndetse n'ibindi nk'uko n'ababyivugira ko afite impano nyinshi uretse kuba ari umunyarwenya yabayeho umunyamakuru igihe kitari gito yakoze imyaka irindwi kuri Kiss FM by'umwihariko mu kiganiro yakoranaga n'umunyamakuru Isheja Sandrine cyari gikunzwe cyane ku munsi w'abakundana wizihijwe tariki 14 Gashyantare 2018 uyu Nkusi Arthur yatunguranye agaragaza ko afite umukobwa bakundana ibintu yarakoze ku nshuro ye ya mbere yashyize ifoto ku rubuga rwe rwa Instagram ari kumwe n'umukobwa ariko iyo foto ntiyagaragazaga neza isura y'uwo mukobwa arangije ashyiraho amagambo y'urukundo gusa nubwo ifoto yari yijimye itagaragazaga neza isura y'uwo mukobwa neza hari abari bamaze gutahura ko Tony Fiona yari imaze iminsi ivuga ko bakundana burya ngo nta nduri ivugira ubusa ku musozi iyo bavugaga ko ari umukunzi we Miss Mutoni Fiona baje gushyingiranwa mu mwaka w'2021 uyu Miss Fiona ubwo yarushinganaga na Nkusi Arthur yari umunyamakuru wa CNBC Africa uyu Mutoni Fiona yanabaye igisonga cya gatatu cy'u Rwanda 2015 aba igisonga cya mbere cya Miss Africa Calabar 2017 ku itariki 11 Kanama 2021 Nkusi Arthur yasezeranye imbere y'amategeko n'uwo barushinganye gusa uyu muhango wo gusezerana imbere y'amategeko ndetse n'ubukwe bwabo muri rusange byagizwe ibanga rikomeye bari muri ubwo bukwe bahawe amabwiriza yo kudafata amafoto cyangwa se amashusho ngo bayasakaze ku mbuga nkoranyambaga yewe amafoto amashusho yafashwe n'ababyishyuriwe nabo bari bafite amabwiriza yo kutagira
foto nimwe bacika ngo ije hanze ubukwe bwa babombi bwabereye mu nyongero z'ikiyaga cya Kivu ku mucanga maze bwitabirwa n'abantu bake bashoboka mu buzima bwe akunda kubyina ku rubyiniro bikaba karusho iyo abyina akabona abantu barishimye Kaya ngu kontuti wa kunzi tukawanya mwini tichegiranyo Ayo niya mateka yu mwenye Nkusi Arthur Na kutakwila kuri yu mwusi Awangu utuwa tukawanya mwini tichegiranyo Ukura subscribe ni utara ikwara Like, share ndetse na comment Njendi Valenti njendahe imana Ibihe byiza.